Nugira ibyago bakakwiba telefone, hari ibintu bitatu ukwiye guhita ukora ako kanya ku buryo byakorohera guhita uyigarura, ndetse bikanakumira umujura kuba yakoresha amakuru yawe y'ibanga. Ibi nanjye nabimenye nyuma y'uko banyibye telefone, gusa nabimenye ninze phone yanjye ntiyagaruka. Wowe rero ukwiye kubimenya nonaha kugira ngo uzamenye uburyo ubyitwaramo amazi atararenga inkombe. Ikintu cya mbere, hita ureba location telefone yawe irimo, unayilockinge ku buryo nta kindi bayikoresha. Bikora ute rero? Fata indi telefone cyangwa laptop, ushyiremo email yari iri muri telefone yawe, hanyuma ujye muri Chrome usearchingemo Android Find My Device cyangwa iCloud Find My Device, bitewe n'ubwoko bwa telefone. Uzahita uyibona, uhita uyilockinga ku buryo umujura atabasha no kuyifunga. Ikintu cya kabiri, ugomba guhita ukora swap, waba ufiteho amafaranga cyangwa utayafiteho. Bikumira umujura kuba yakwiyitirira akaba yakoresha simukadi yawe nabi, kuko simukadi yawe aba ari wowe ariko biri indirect. Ikintu cya gatatu, fata serial number uzijyane kuri RIB, kandi ibyo byose ubikora ku kanya bakikwiba telefone.